Ya keretse ku isegonda. Mwongeye kwirirwa rero, abakunzi bacu, abakunzi ba YouTube. Ntuzanire amata, uraza kuyizanira. Ya, turabashuje, tubaha ikaze. Murabona ko umuhungu wanyu amaze gufata imbaraga, amaze kumera neza. Na teresine wari urwaye giripe, ariko murabona ko biri koroha. Ya, uyu munsi rero, muri make ni umunsi w'ibyishimo, aho umukobwa wacu yujuje umwaka. Uyu munsi umwaka yawujuje. Gusa uyu munsi nta kirori gihari kubera ko tutarabitegura neza, ariko tuzabatungura tumukorere ikirori, hari n'agakeke Wino hano. ndetse n'ibyo kurya n'ako kunywa kugira ngo duserebure umwaka we. Gusa uyu munsi wo gushimira umugore wanjye yambaye hafi mu gihe nari ndwaye, buri kintu cyose nkamutuma nkamugora akabyihanganira, nkamutuma akantu kose akihangana, amba hafi, akajya ambaza uko meze, mbese ubona ko byamuhangayikishije. Kumushimira rero akaba ari nayo mpamvu uyu munsi ngiye kumutekera ama spaghetti. Abaturage. Umurimo w'iki kumutekera amasupageti avanze n'amagi, ibyo bintu ngo ntabizi, ni ubwa mbere agiye kubirya, Sinzi no ngiye kubiteka. kubimukorera. Wagiye kubintekera Mbese ndeba. ngiye kumwereka kangire nkora di. Urabona ko utuntu nari namaze kudutegura hano, harimo udupavuro, seleri, igitunguru n'utungurusumu. Aha ibi byo murabizeye ni amagi turi buze gukoresha. Hano nize hafi aha ngaha, nzane n'imbabura. Imbabura yo irajya aha ibisanzwe, ariko bariya nibanyegera barashya. Teresi wasikunze. Barashya nibamvangira genda. Bebe, kira nkwereke. Gusa ariko utanshishirize kutuzi. Ukunda abana batangiye kumpa akazi nteko birakundara. Aducishirize amazi. Umuturage. Kabengeye kumuha akayiveta. Aha tuba turi mu nzira, mujye mutwihangana, tuba turi mu nzira. Ariko rero nawe ushatse wajya nk'inzira. Nta amavuta mu nta amavuta. Kanzi bose. Kiravuba, kiravuba. N'ibihingama ihengama kiraho shayi pane yatukuye. Teresi ngiye kumutwika kaye nka data nibikira mutwaye ikara. Kurunzemo. Iki nta kundi. Teresi bibi nk'unatumwe yogurt. Nta kundi. Oh ah bibi. Nza nitegera imbabura. Ni abantu bacu, uno mukobwa acara kubagana nawe ashaka kwicara hamwe. Okay. Nizere ko ibintu bimeze neza. Kamaze nikubitiremo twa turungo nakoze kare, ndamutekere rwose ama spaghetti avanze na Jesi nyine turi kumutamo akantu ka Ese yogurt. Nawe hano akayogati, nawe kayawurute. Ese umugaburira kureba uri kumutambika, umutambika ikiyiko baratanga. Usubize kwitambika. Murebe akantu Teresi akunze do aka kantu. Hano hakaba hari amakaroni, ariko n'utunyanya. Aya. Aha ubu rero ikintu ngiye gukora cya mbere na mbere, nsanze neza ari ntoya. Nako kaboro karaba gato sho. Nta kundi rero ko nta kinini dufite. Niyo cyo ufata agasafuriya. Eh? Hano mu kantu biri bujyemo ko. Karihe se kaga? Wari kubimbwira wakagurukanye ko hano biri, hano biraba bitinda, ntaho ushaka kubigira. Hano tumbane dutoya. Teresi, tuza karume, twaguma aho ngaho. Ndagukubita agasafuriya gatonya, mwana. Njye ntabwo nari nzi ko uri bukore Dore amagi. Cunga, ndapfa kuba yakugeze. Nari nzi ko uri bukore amagi yonyine. Ewe. Ayo ngayo ukaza kuyashyiramo nyuma. Ntumva uyu mugore ra. Numvaga ariko uri bubigenze. Ubu maze gukora rimwe, bitatu, ane. Atanu, atandatu, sayo kuri uyu, ahubwo uturongo twose badukubitemo. Kirarinda. Kandi ntawe umugore ngo arashaka arindwi maye. Aha niyongereramo rero kubwo mbonye ikintu bikwirwamo utundi dusupageti. Ntimubone nkoresha intoki rero, mba nakarabye silivupure. Ubu ntabwo ashyushye cyane, ushobora kuba utwika. Amagi. Amakaroni. Oya, yahojeje gusubizaho ipanu yanjye, nabona ibintu byari bituvanze, byari kudushirira. Ishyiramo akunyu k'agasosi tomate kanini. Akunyu n'utunyanya twanjye. Akira be, ushyiremo n'aka ka oranje, sibyo? Ndagakunda. Shyiramo agasosi tomate. Buu. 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 Ada, ada. Madamu nawe ngo arashaka ngo na ondara. Ka oranje kaba gahumura neza. Abantu bacu naryo ntabwo mwizi, ni ubwa mbere ugiye kuyirya. Wasanga hari abantu benshi batayizi. Ariko Patrice kubera avumbura. Muramukorera utuntu dushya ntivangira ibintu byanjye rero. Yayikuye. Ubonye ko ni amagi, amakaroni, agasosi tomate kanjye gakeya n'akawonja. Madamu nawe baravumbuye ngo dushyiremo n'akawonja, barashaka ko bitukura. Mbese bimeze neza. Kubivanga kuri ubu ubu byamaze kwivanga bihagije. Ariko iyo panu iraba ntoya. Iyo yaba nta umuntu yabisiga, ugakora round ya kabiri. Alo, hamagara daddy. Hamagara daddy, Tracy. Alo. Bashyira mu gutwi barya. Alo. Ahasigaye umupfundikizo w'ikirenge mbe nipfundikiriyeho gatoya, ntunganya ibintu, mbishyira ku murongo. Be, ushyizemo sosomari. Eh? Ushyizemo. Akira imaremo. Oya, turayishyira mu bisigaye. Yeah, so guys, ubu rero ndagira ngo umugore mukorere ibintu, ariko Imana ifashe bishye neza, kuko ndabona nkoze byinshi cyane. Gushira byo ntibirashira, ariko ubwo ikibazo ni intuza. Alo. Hamagara daddy. Twese se yowe iterambere. Oya. Yahaze. Alo. Alo. Hamagara daddy. Dukore dede. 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 Dede bebe. Dede. Hagarara ukore dede. Dede. Dede wa muturage. Kabyatse kandi karabizi. Aha murabona rero aho bigeze, nageze aho ngabanya amakara, nabonye amakara ashaka kuza kundaburiza. Noneho yambere ko ukuntu nagiye mbihindura. Nanjye nankora technique imeze gutya. Murabona ko umureti rwose, umureti na spaghetti, urabona ko bimaze kumera fresh. Ubu umuntu ashatse yanarya. Cyakoze ubu nimba ariko Ifurusheti biryoshye, yanjye ibintu ishyize ariko. binywa. Baby, uko bisa ni nako biryoshye. Natuje mwa bantu mwe, ko uyu mugore ari buze kumirwa. Ko mbona ibi nawe ubutaha. Abibonye ese? Muri kubireba neza ra? Zoominga. Mugira ngo ndebe ko mubireba neza. Kora zoom. Jesse, ugiye kurya Ibintu ni uburyohe. umureti. Ibintu ni uburyohe. Rero ibi ngibi gahunda yabyo ubu yarangiye, umuntu ashatse yanarya. Tuze guhurira ku meza. Ntabwo hari agasahani keza ninazanya. Nagusubije ugashakira iki? Ntase ndashyireho umureti, ntabwo nabuze nuko mbyita. Nyaruka, nyaruka, nyarutse, nyarutse, nyarutse. Nabuze no kubyita. Nyarutsa, nyarutsa sha. Kunyaruka, nyarukirayo. N'aka gasosi. Mbega ibintu bisa neza bihumura. Nta nubwo tujya kure. Ntabwo tugiye kure se, banza nyine ukore n'iyo round. Iyi round se turaba twita ese ibyo uraba wabimaze? Tubanze rero twanduruze, bébé. Tugiye guhisha abantu se? Ok, reka tubanze mbese twitegure neza, dukarabe, prepare, ubundi tuze tujya ku meza. Thank you, thank you. Ya, ubu rero tukaba tugiye ku meza. Mvuye gukaraba gusa. Umwami Yesu, aya mafunguro tugiye kurya umbambye utungure nawe utunge ubugingo, kandi aho byafungiwe usubize ibindi, ndetse n'abatabimenye Imana basange bakibatunga. Mana, tubikore tukwizeye ku izina ryawe. Aka ni agashyushyu. Ese uno muturage ndamushyira? Noneho Mwayicara hano, sibyo? Muri telefone mbere na mbere, reka tubanze twumve. Abakunzi bacu rero, finally Turabashuje. Ifunguro rirahiye, ryatetswe neza, mwabibonye. Numvise uko bimeze se, ngo umpe amanota cyangwa ntayo biri? Gusa birasa neza. Mbega! Hano hari ikigabo bita umugati. Ikigabo. Mbega icyo dukorera rero! Mwigize hino, mwigize hino bagabo. Ibi bintu birasa neza. Turese bibi, dore bado abana. Teresi, ntumvangire. Abana, abana. Ntumvangire, reba afite ukuntu esitaye. Ubundi aha hakabaye harimo akamayoneze, ariko mayoneze zarahenze, zisigaye zihagazeho, isigaye ry'umukire rero. Ndasiba undi. Mayoneze ngiye nyisimbuza akavoka. Ashyiremo nkeya da kavoka. Abo Turese ntiyabishobora. Imyenda ye. Ndikora kabyemeye. Icyo ni cyo Abakunzi bita bacu rero, ibi bintu ubundi biraryoshye. Mu buzima bwo muri Kameruni, dore ni uko abantu babaho, uragenda ugatekesha amasipageti. Ushaka kubyibuha byihuse. Umara Ndabona warya ibintu. kuyatekesha agasa, igifaransa bita le pain chargé, le pain chargé les spaghettis, les avocats. Urabona ko uyu mugati Wagira ngo ni burger. Ndawusharije ngo nkugize burger. Burger. Gushariza rero ndacamo kabiri. Ubwo Muronkwere ari we chéri wanjye, niyo gatoya uyu munsi turiye. Gatoya turese. Ubwa turasharije. N'umuwo muto Ntaboneka. wese. Niko mbona. Aha gabanyijemo kabiri. Ahubwo warebye aho nashyize ibirungo. Yego. Ntabwo yabishobora. Akira bebe. Ntashoza ibintu. Uvuga ute? Uzi ibintu. Ukoze burger. Ndashaka kwifurije happy birthday. Kandi ubaga ijya ibahenda do. Turayikoresha. Ubu rero kuri birthday ya Teresa, reka tubitegure neza, tuzashaka keke twitonze. Birageramo. N'utunyama, ubundi hashye. Uyu munsi ibi nabikoze ngira ngo umugore wanjye nanjye mukorere agasurprise, ndetse mushimire ko yamfashije mu gihe nari ndwaye. Rwose yaravunitse cyane, ariko urumva kwita ku mwana akita no ku mugabo ntabwo byari byoroshye. Shabere, ni ukuri urakoze cyane nawe. Wowe ubundi wowe uhora unungura. Ntabwo ujya avuga ngo uhora unungura iteka. Nzanira udushya twinshi, rimwe ntabyo nabonye. Abantu mwabona ko ibintu nshoboye gukunda. Spaghetti, amagi, udutomate n'uturungo, nyine ni ibintu byoroshye. Ibintu rero umuntu abashije kubirya nka kabiri mu cyumweru. Yego. Yaba umusore. Nakwereka abakameruni ukuntu bangana. Ni ibiri. Yashisha yumva. Ni ibiri rwose, ubwo hari umuntu yagiye mu kazi mu gitondo afite ikintu nk'iki. Yego. Ikibazo y'ukuntu ari binini, ndikuraho ndya nawe ndeka. Hari icyo bita pain français, icyo kiba ari kirekire, ugenda ukagura nk'igice kimwe, bagasharizamo makaroni ivanze n'amagi, bagashyiramo akamayoneze, ubundi bagenda mu muhanda kimeze nk'ikibando ugenda ugishora. Hariho da Batatu kuri cheers. Kiriya cy'amata. Dukore cheers. Teresi, turakunyweresha umwaka mwiza. Aha, anga amata ku. Uretse. Bakunzi bacu, ni ukuri ndanyuzwe cyane pe, ndanyuzwe. Umugabo wanjye ahora ankorera utuntu Narangije no kujya mpora twinshi mushakira nazi. Inteko nshyashya. Umugabo wanjye yambereye umwarimu, Atamenyereye. ambera umuganga. Kuvuye iki? None se burya iyo ureba ikintu utazi nyine umuntu yakwigishije, nk'ubu waje umushyitsi kudusura, ntabwo nakwirirwa mvuga ngo ngiye guteka ibintu bingora. Yabifasha kubona wabishobora. Cyane rwose. Bebe, byananiye kukishona. Kimwe nk'ibi. Ari kubikuramo yarangiza kandi. Bimeze mpaga mwa. Ese mpaga waraye. Ariko ibi bintu byari fresh. Bashyiraho akavoka gutya. Uhora birya ni ukuri mu minsi nk'ayo waba ushishe wumva. Bijya unyweshe amata wumva. Kirakunaniye? Oya. Unyweshe amata wumva. Ariko ugira ngo usubize se? Yewe, nyweshe amata wumve we. Nyine uragihaza. Reka unyweshe amata biraryoha. Unyweshe amata. Aha ni uko washyizemo isukari. Ah. Mbega ibintu. Turi kandi umuturage wanjye. Nyamuneka ndahazi. Ubyumva ariko. Nawe komeza gahunda zawe. Wemeze aho utari kurya, nanjye ko mbe mpagazeho gato. Maze tubwire uko ibintu byari byifashe. Ibwana. Duhage, ntugasige kuba udahaga. Ntukunshisha musoto we. Ubundi uriye ibi biryo rwose ukarenzaho agashyushyu kawe, ugize ubushobozi bwo kubibona kabiri mu cyumweru, wareba ukuntu waba umusore. Iyi ni vitamine yo mu rwego rwo hejuru. Kuva kuri pavuro kugera ku gitunguru, ukazamuka ukagera ku magi, ukagera ku gasotomate n'utunyanya, ukagera ku kavoka, ugashyiraho n'agashyushyu. Murumva ibyo bintu urata, hari ikintu na kimwe muri kumvamo kidafitiye akamaro umubiri. Ndahaze tu. Nyamuneka rero ntabwo tuzi guteka. Sho, wambabarira ngo nkajya gukaraba. Njye ntabwo njya mbasha kwicara umwanya mfite ibiryo mu ntoki. Ariko Patrice ni ukuri ni umwarimu mwiza. Nzanyigiraho byinshi sha, uzanyishyura kukwigisha hoteleri. Mbese tuzaza tureberaho natwe tujye tumufungura Urabona adahari. ari kwikoreza agatoki ku isahani akirigatira. Kandi sharahaje. Denise namuguriye yogati yayanze. Ntabwo yanze pe. Yewe, nanjye ndahaza ni ukuri we. Yewe. Kandi yari ari kuvuga bya bindi byasigaye ngo nabyo ngo tubiteke. Ndemeye pe. Ubuze ngo baraduhaza se ubu. None do. Yewe. Umukunzi wacu ni ukuri we. Undi reka ndenzeho agashyushyu mumanuke neza. Yola yola yola. Ya, nkabashimira cyane rero umuntu wese Yes, we. umaze gukora subscribe na share na comment Nanjye manze. ndetse n'utanga like. Turabasuhuje cyane kandi tunabashimira. Imana ikomeze ibahe umugisha ubw'urwo rukundo rwanyu mukomeje kutwereka. Nsuhuza inshuti zacu zikunda kutuvugisha cyane cyane, mbere na mbere harimo umubyeyi wacu Mama Nesi, hagakurikiraho umubyeyi nawe udukunda cyane, ibyanga bikunze ari bwimenye, ntabwo ari ngombwa ko muvuga izina. Twaraye tuvuganye nijoro, n'ejo twiriwe tuvugana. Nawe ni umubyeyi wacu nawe ukunda Teresi cyane, ntabwo waherukaga kukabona. Dore ngaka ni akarebe rwose, kujuje umwaka, turakaririye. Kawufunze. Ubutaha ariko sinzi utuntu twarwaye hano, ubutaha tuzakarira inyama, kadukatire keke. Ubu tugiye kubitegura neza twitonze, tubipange, kadukatire keke, ubundi turye n'inyama ya. Umumama wacu rero nawe twavuganye nijoro, nawe turamushuhuje. Juno JP, Juno nawe turagusuhuza cyane. Ako nabonye ndisi ngo ararwaye. Nawe ngo ararwaye. Mama wa muntu we, ni ukwihangana. Nabonye Burya yarabyanze bikomeye. burya umusore yarwaye cyangwa umugabo, ntabwo biba byoroshye kubona umuntu w'umugabo cyangwa Oya, ariko umusore n'uwo ari we wese nanone. yashashe akarago. Ya, na tantine rero wacu wadufashaga kurera Teresi nawe yagiye mu cyaro iwabo, ngo mama we ararwaye, ntabwo Murumva rero tuzi ngo uno azagaruka mwaka ryari. Uyu mwaka hari abantu benshi Ni bashoje indwara gusa barwaye, gusa. sinzi ibyateye gusa. Ego. Nanjye Mwami Yesu, nari ndahaze. ntangiye Shirwe. kwiheba, ntazi ko nzawurenga, ariko izi Mana mbona ndakize. Ya, rero turashimira abakunzi bacu aho muri hose, Abarundi, Tanzania, Abanyarwanda, Uganda, abari mu mpande zose Abanyarwanda z'isi. namwe mudukunda. Ya, ndakeka ko muzashyira mukadusura rimwe na rimwe, tukazashyira tukabonana. Imana rero ibahe umugisha cyane, mukomeze murayikinge commentaire, Mukore sub. Ndetse niba hari ibyo Sharinge. dukora bitabanogeye, mujye muducyaha, ibyo nabyo tuzajya tubyumva. Nta commentaire yose dusoma ngo tuyipfushe ubusa. Ya, thank you so much. Imana ikomeze ibarinde, mugire icyumweru cyiza. Turabakunda cyane ni ukuri. Mujye mukomeza mukore sub, musharinge, mutere comment. Nkashimira iki kibaju hano cyandwanyeho ndwaye di. Rwose gukora ibishoboka, kijya cyirukanka gishaka imiti, tangawizi, ibiki byose, anekera mu karuwa, agira ate: "Ese urashaka iki? Utekere iki?" Gusa Imana izaduha amafaranga wa muntu, Ni kuko ukuri. mba mbona ko umunsi tuzabona amafaranga, umugore wanjye azanyitaho. Ni ukuri, turabyakiriye. Imana Imana yumve tuzi ko isengesho ibyumva ryacu. kandi izabiduha. Duha Rero amafaranga. namwe reka tubasezere akagaruka, tukagira ngo tubereke ukuntu ku munsi wa Teresi byifashe, ariko hari n'ibyo turi kumutegurira, ariko si uyu munsi, nabyo tuzabibereka. Sawa rero, murakoze, mugire umunsi mwiza. Ngo bye. Basezeresha.